Dutangiriye mu muryango wabaga mu kagari ka Nyamabuye, ugizwe na papa, mama n'abana batatu. Muri abo bana batatu harimo uwitwaga Muhizi, wari umutoni mu muryango kuko yari yaravukanye uburwayi bwihariye. Ubwo burwayi bwatumaga bamwitaho mu buryo butandukanye n'abandi bana. Ababyeyi be bari baramuhaye byose, bamurinda imbeho n'izuba, bamujyana kwa muganga kenshi kandi bakigomwa ibyo bari bafite byose kugira ngo akire. Nyina yamubwiraga buri gihe ati: "Umunsi uzaba umuntu mukuru, uzibuke byose twakoze kugira ngo ubone ubuzima. Uzibuke guha agaciro umuryango wawe." Muhizi yumvaga amagambo ya nyina ariko ntayahe uburemere kuko yari umwana. Amaze gukura gato, Muhizi yatangiye amashuri y'incuke. Ababyeyi be baguraga ibitabo bihenze n'imyambaro myiza kugira ngo atazigera yumva ko atandukanye n'abandi bana. Bagurishaga imirima, rimwe na rimwe bakagurisha n'ibimasa kugira ngo Muhizi atazahangayika kubera kubura ibikoresho by'ishuri. Ariko abavandimwe be rimwe na rimwe bumvaga batitabwaho nk'uko byari kuri Muhizi. Ariko kuko bakundaga mama wabo, barabyihanganiraga. Muhizi yagiye mu mashuri yisumbuye, ikiguzi cy'amashuri cyose cyishyurwa na se mu buryo butari buboroheye. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye, Muhizi yahawe amahirwe yo kujya kwiga muri kaminuza. Mbere yo kugenda, ababyeyi be baramuganirije, bamugira inama bati: "Komeza wige neza, wibuke uburyo uba udusize, uburyo tubayeho, maze bigutere imbaraga. Kandi wibuke ko ejo hacu hazaza dufite icyizere kuri wowe. Ibyo uzabizirikane." Muhizi akigera ku ishuri yatangiye kubona ubuzima butandukanye n'ubwo yakuriyemo. Yabonye inshuti nshya, imyambarire igezweho n'ibyishimo byo kuba mu mujyi. Yatangiye kumva ko gusubira mu cyaro ari nk'ikimwaro. Atangira no kubeshya inshuti ze ko iwabo ari mu gace gateye imbere, aho abantu bose baba mu miturirwa. Nyuma yo kurangiza kaminuza, Muhizi yabonye akazi keza ko gukora mu muryango mpuzamahanga. Umushahara we wari munini, ariko byaragaragaraga ko yabaye undi muntu. Iyo ababyeyi be bamuhamagaraga bamwibutsa ko bageze mu zabukuru, yabasubizaga nk'utabitayeho agira ati: "Nimwihangane, sinashobora kujya mbafasha buri gihe. Nanjye mfite ibyo nkeneye kandi nshaka kwitaho." Yakundaga gusohokera mu mahoteli, yaguze imodoka ihenze, ariko ababyeyi be bakarwara ntabasure cyangwa ngo abahe amafaranga yo kwivuza. Abavandimwe be barababazwaga cyane, bakibaza uburyo urukundo rwataye agaciro. Umunsi umwe nyina wa Muhizi yararwaye bikomeye. Abavandimwe be bahamagaye Muhizi bamubwira ko bakeneye amafaranga yo kumujyana kwa muganga. Muhizi abasubiza agira ati: "Mube mwihanganye, ndi mu nama ikomeye. Nibura nashaka uko nazayabaha ejo cyangwa ejo bundi." Ariko uko kwihangana kwatumye nyina ajya muri koma, nyuma y'iminsi mike aba yitabye Imana. Icyo gihe Muhizi yabonye ubutumwa, ariko ntiyigeze yihutira kujya mu cyaro, ahubwo yakomeje kuryoherwa n'ubuzima mu mujyi agira ati: "Ubuzima ni urugendo, buri wese aripfira." Ibyo byababaje abavandimwe ndetse n'abaturanyi, basigara bavuga ko Muhizi yibagiwe inkomoko ye. Nyuma y'imyaka 2 se wa Muhizi nawe yararwaye. Icyo gihe nta wari ugifite imbaraga zo kumuhamagara ngo amwinginge. Muhizi yumvishe amakuru nyuma, ariko se yari yaramaze gushyirwa mu gitaka. Ubwo nibwo Muhizi yatangiye kugira igihunga. Yibutse amagambo yigeze kubwirwa akiri muto ko umwana utibuka inkomoko ye, n'iyo yazamuka ku musozi muremure azagwa agakomereka. Muhizi yaratekereje cyane, ariko amazi yari yararenze inkombe. Ababyeyi be bari barashize, abavandimwe baramwanze, kandi n'inshuti ze zo mu mujyi nazo zimureba nk'ushoboye ariko udafite umutima. Inkuru ya Muhizi yabaye isomo rikomeye mu baturanyi no mu rubyiruko rwose rwo mu gace k'iwabo. Bagiye bavuga bati: "Umwana ushobora kwiyibagiza inkomoko ye ntakwiye kwitwa umuhanga, kuko ubuzima bwose dufite ni kubw'urukundo rw'abatubyaye." Muhizi yasigaye wenyine, afite amafaranga menshi ariko nta mutuzo. Nta rukundo, nta bantu bamwiyumvamo. Iyo yageragezaga gusura iwabo, yahabwaga akato n'abaturanyi, bakamubwira bati: "Ibyo twabonye byose byabaye isomo kuri twe." Inkuru ya Muhizi bityo itwigisha ko urukundo rw'ababyeyi ari rwo rufatiro rw'imigisha yose ku mwana, kandi ko kwitandukanya n'ababyeyi ari ukwiyambura ishema n'icyubahiro.